Muhanzi wacu Gasana arakoze. Mwanya tugezemo turagira ngo twakire umuyobozi w'akarere aze adusangize ubutumwa yatugeneye, ahita twakirira umushyitsi mukuru. Murakoze. Murakoze musangiza w'amagambo. Nyakubahwa Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu, Nyakubahwa Muyobozi w'Ingabo mu Ntara yacu y'Amajyepfo, Nyakubahwa Perezida w'Inama Njyanama y'Akarere ka Gisagara, Nyakubahwa Perezida wa Ibuka mu Karere kacu ka Gisagara, Nyakubahwa abayobozi b'inzego z'umutekano mu karere kacu, Umunyamabanga Nshingwabikorwa w'Umurenge, Nyakubahwa muhagarariye amadini n'amatorero turi kumwe aha ngaha, Nyakubahwa muhagarariye imiryango y'abacitse ku icumu muri uyu murenge, bavandimwe mwaje kudutabara no kudufata mu mugongo kuri uyu munsi turi kwibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 30. Bavandimwe mwese mwarokotse jenoside yakorewe abatutsi, baturage banyagisagara by'umwihariko Kansi, uyu munsi twibuka jenoside yakorewe abatutsi ku nshuro ya 30 mu karere kacu by'umwihariko uyu murenge wa Kansi. Nyakubahwa Minisitiri, ntabwo byoroshye kubona icyo umuntu avuga kuko twagize amateka akarishye asharira, na cyane ko twagize ibyago byo kugira bamwe mu banyapolitike bavuka muri aka karere barimo sindi kubwa bayoboye leta y'isi y'abatabazi, hakabamo umuhezanguni uzwi cyane Gitera uvuka muri aka karere mu murenge duturanye wa Kibirizi, ariko nk'icyo gihe muri 1994 mu kwezi kwa 7 umuntu yasubiza amaso inyuma yareba iyo filime akumva gubwo ururimi akabura icyo avuga. Ubundi mu Kinyarwanda kirazira guhemukira wakugabiye, kirazira guhemukira umuntu mufitanye igihango, uwo mwabyaranye, kuko iyo ugitatiye kirakugaruka. Niko bimeze. Ni nayo mpamvu uyu munsi mu izina ry'ubuyobozi bw'akarere ka Gisagara biriya byose byavuzwe, hari umutangabuhamya, habari Mvandimwe Ildefonse uhagarariye imiryango ishyingura aho ngaba dushyingura uyu munsi, ndetse n'uhagarariye Ibuka. Uyu munsi tuvuga tuti kubw'inkotanyi twabonye icyo kuvuga, kandi hari imvugo yavuzwe na Loni ngo ntibizongera ukundi, ariko uyu munsi kubera inkotanyi twavuga ngo ntabwo bizongera, kubera amahitamo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika akunda kutwibutsa. Twahisemo kuba umwe, twahisemo kureba kure, kuko hari abantu bavuga ngo barashutswe, ariko uyu munsi nta ushuka undi ingengabitekerezo, nta umushuka amagambo mabi, ndetse twahisemo kubazwa inshingano. Ibyo rero Nyakubahwa Minisitiri, nk'abanyagisagara natwe turi mu mujishi nk'abandi banyarwanda kugira ngo turwanye ingengabitekerezo ya jenoside, urwango, amacakubiri, kuko aho byatugejeje twarahabonye. Uyu munsi rero Nyakubahwa Minisitiri, ntabwo navuga byinshi, hari ibyavuzwe byinshi, hari n'ibyakomojweho bisabwa, ariko mu murongo w'igihugu hari uburyo bigenda bikemuka bitewe n'uko ingengo y'imari yabonetse, haba ari ukubakira abantu, haba ari gufasha abatishoboye, ndetse no kugabira mu murongo Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yaduhaye. Twebweho dufite n'umuhigo w'inka kuri buri rugo, ariko aho tubonye ubushobozi hose tukareba bariya bose bacitse ku icumu batishoboye, tubaheraho kugira ngo turusheho kubafata mu mugongo. By'ukuri Nyakubahwa Minisitiri, muri iriya deni dufite, tunafitiye ideni abarokotse jenoside, kuko nk'uko umukuru w'igihugu yabivuze, barihanganye, batanze imbabazi rimwe na rimwe no kuba batazibasabye, ndetse bariyubaka. Uyu munsi bameze neza, dukurikije n'ubuhamya Perezida wa Ibuka yaduhaye cyangwa se mu ijambo rye. Uyu munsi tunashimira umuryango w'Ibuka mu karere kacu, kuko turafatanya ukomora ibikomere mu rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge ndetse n'isanamitima, kugira ngo Gisagara yacu, kuko yagize amateka adasanzwe, turusheho kubaka amateka ahuza
generasiyo yaranzwe n'amacakubiri na generasiyo nshyashya twarazwe n'inkotanyi. Nyakubahwa Minisitiri rero turi mu ngamba turushaho gusigasira no kubungabunga ibimenyetso bya jenoside ndetse tunagendera mu murongo w'igihugu nk'uko namwe mu nshingano zanyu muri Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ndetse n'inshingano mboneragihugu muramubitwibutsa. Sinavuga byinshi rero, ahubwo mwanyemerera kabaha ikaze mukatugezaho ubutumwa mwatugeneye nk'abanyagisagara muri rusange, ariko by'umwihariko nk'abanyekansi. Murakoze, Imana ibahe umugisha mwese, turibuka twiyubaka.